Imana imaze iminsi ishaka inzira yo kugira ngo ubane n'uwo muntu. Imana imaze iminsi ishaka inzira kugira ngo ukore ubukwe. Imana imaze iminsi ishaka inzira kugira ngo utabarwe. Imana imaze iminsi ishaka inzira nubwo wari umaze igihe mu bushomeri, ariko reka ngutangarize, Imana yari irimo ishaka inzira yo kuguha igishoro cyakire. Imana yari irimo ishaka inzira yo kukuzamura. Imana yari irimo ishaka inzira. Haleluya! Wacha watu waseme. Ni nani alisema hivyo? Ni Mr. Nice. Yaravuze ngo watasema, wacha watu waseme. Watasema mchana, usiku watalala. Watasema mchana, usiku watalala. Wacha watu waseme. Reka abantu bavuge. Kiro muntu ngo bihorere bavuge. Siku moja watakuona. Muswahili yaravuze ngo wenye kukuzalau watakusalimia na heshima. Abagusuzuguye bazagusuhuza n'icyubahiro. Bwira uwo muntu ngo ni wowe Imana ivuganye na. Nubona adahari umwihorere, umwimukira, mubwire ngo bazagusuhuza n'icyubahiro. Wenye kukuzalau watakusalimia na heshima. Siku moja wale wali kukuzalau watakusalimia na heshima. Watapiga makote chini wakusalimie. Haleluya! Bazapfukama hasi bagusuhuze bavuge ngo burya uri umuntu w'Imana. Ngo aratambuka batabishaka, batabyemera, batabyumva. Ngo Samweli amubone, amusukaho ihembe ry'amavuta. Haleluya! Ibibazo biraba, igihe kiza kugera ngo yicara ku ntebe y'ubwami. Yateguye ibyo kurya n'ibyo kunywa, afata ijambo. Mfatira uwo muntu ukuboko umuhagurutse, ndumvira ijambo rindimo, umumbwirire ngo Imana iguhaye ijambo imbere y'abagabo. Ayo mashyi tuyongere, twongerere. Imana ibahe umugisha. Mwiyicarire, ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri mwe. Turabakiriye mwebwe mwese mwashoboye gucika iyi mvura mukagera hano. Imana ibahe umugisha. Twakiriye bari ku murage w'Abera TV. Imana ibahe umugisha. Ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri mwe, kandi turabashimira mwe mwese mukurikirana izi nyigisho, ibi biganiro. Imana ibahe umugisha. Nta kindi tubikorera, nta kindi gituma dutanga amafaranga ngo izi nyigisho zitambuke. ni ukugira ngo nibura turebe ko hagira umuntu umwe urokoka agacika ku icumu rya Satani, hanyuma tukazajyana mu ijuru. Misiyo yacu niyo kuzajya mu ijuru. Ubaye wicaye hano utifuza kuzajya mu ijuru, ubaye uri kumwe natwe ku murage w'Abera TV utifuza kuzajya mu ijuru, waba umeze nk'umuntu ujya kugura imisumari muri farumasi. Ariko ndakwifuriza kuzajya mu ijuru mu izina rya Yesu. Nitwa Revera Pasteur uciye imigo Xavier. Ninge Imana ibayihagaritse hano kugira ngo mbe makorera umurimo mu gihe gito, ntaramenya uko kingana. Hanyuma igihe nikigera nzimuka kende nge gukorera hanze ku mugabane w'i Burayi, kuko muri Afrika ho ntaho wambwira ngo nge ngo nkwemerere. Ubwo Imana nibona ko igihe cyageze cyo kwimuka ni Burayi, kandi nkunda ibihugu bibiri, nkunda Canada, nkunda na Amerika. Aho hombi ahandi ntabwo nahemera. Tagira ngo dusuhuzanye gato mu ijambo ry'Imana rito cyane, ngusuhuze mu ijambo riri muri Zaburi y'126. Turasoma umurongo waho wa 3.
haravuze ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Banza mutanyumvise, iyo unyumva ubuvuze ngo amen. Reka subiremo. Zaburi y'126 ni ijambo ryo gusuhuzanya gusa, ngira ngo dusuhuzanyeho, ntago twaherukanaga. Bamwe duherukana umwaka ushize, abandi duherukana mu bihe byashize. Reka rero dusuhuzanye muri iri jambo. Zaburi y'126 umurongo waho wa 3 haravuze ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Mwakire neza indamukanyo. Ninde wavuze iri jambo? Ni Dawidi. Bibiliya yavuze, Bibiliya iravuga ngo ni indirimbo y'amazamuka. Dawidi ni umugabo wabonye Imana atayibwirijwe n'abantu. Ni umugabo wabonye Imana imusanze aho yarari, aho bari baramujugunye, aho bari baramutaye, aho bari baramuciriye, nta muntu umwumva, famiye itamwumva, kubera ko avuka muri bene se bagize umugisha, bariga, baza no kugira amahirwe, bajya mu gisirikare cyo kwa Sawuli cyangwa se cya Isirayeli. Bahageze Imana irabasekera, sino kubasekera gusa, ibereka inyinya, amazina yabo arakura, bose baraporomotingwa. Nta musirikare muri aba bahungu ba Yesaya muto wari uri mu gisirikare cyo kwa Sawuli. Bose bari barabonye promotion, bagera ku rwego rwiza bishimira cyangwa se runezeza umutima wabo. Aho rero nimvuga iri jambo reka ndikoreshe, baricaga bagakiza, bibatera ubwibone no gusuzugura uyu muhungu witwa Dawidi. Ariko mfite ikintu kimwe njya nkundira Imana, nuko Imana itareba nkuko abantu bareba. Haleluya. Mu gitondo ndi kuri radiyo navuze ku mugabo umwe witwa Barotolomayo mwene Timayo. Bibiliya iravuga ngo yari umusezi w'impumyi wicaraga ku nzira. Abantu bose bamunyuragaho ntabwo bamubonagamo amahirwe, bari baramwise cya kindi. Ariko ngo igihe kimwe Yesu arahanyura. Muri aya masaha, kuri uyu munsi, muri iki gitondo, muri uyu mugoroba, muri iri joro, muri aya manywa, bitewe n'aho uri, Yesu anyura iwawe mu gitanda uryamyemo. Yesu ahanyure aho wicaye mu gikoni. Yesu ahanyure aho wicaye mu kazi. Yesu ahanyure aho uri gutwara mu imodoka. Yesu ahanyure aho uri kugikwa. Yesu ahanyure. Wavuze ngo amena. We, iyo Yesu anyuze ahantu ibintu birahinduka. Iyo Yesu anyuze ahantu amateka arahinduka. Iyo Yesu anyuze ahantu abakwanga baragukunda. Iyo Yesu anyuze ahantu ahanyure. Bwira umuntu ngo Yesu ahanyure. Yesu ahanyure. Bashumba Yesu ahanyure. Bakozi b'Imana Yesu ahanyure. Baririmbyi Yesu ahanyure. Nshuti zanjye Yesu ahanyure. Haleluya. Uwiteka yadukoreye ibikomeye. Bwira umuntu ngo yadukoreye ibikomeye. Twicaye hano kuko yakoze ibikomeye. Mpagaze hano kuko yakoze ibikomeye. Haleluya. Ntabwo ari diplome, ntabwo ari lisansi, ntabwo ari doctora, hoya, ntabwo ari imiryango, ntabwo ari amashuri, ntabwo ari ugusenga cyane. Uwiteka yakoze ibikomeye natwe turishimye. Koma ngo umuntu mubwire ngo ishimwe. Rega narindi kugusuza, ubwo se warakajwe n'iki? Mubwire ngo ishimwe. Tugire gutya duhe Yesu cyubahiro. Haleluya.
ongera umubwire ngo ishimwe. Uwiteka yadukoreye ibikomeye adukura mu kabari. Uwiteka yadukoreye ibikomeye adukura mu buraya. Uwiteka yadukoreye ibikomeye bitwagwa muri borodire. Uwiteka yadukoreye ibikomeye amasasu ntiyatwica. Uwiteka yadukoreye ibikomeye bitwagwa muri gereza. Uwiteka yadukoreye ibikomeye abarozi baraturoga ntibyadufata. Uwiteka yadukoreye ibikomeye abanzi bahari. Uwiteka yadukoreye ibikomeye turangiza umwaka dutangiye undi kandi batabyemera. Bwira umuntu ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, kandi yabikoze abahekenya amenyo bahari. Bagize bate? Bagize bate? Bahari. Ubyara bahari, baravuze ngo ntuzabyara. Reka nkubwire, bazayahekenya kugeza Yesu agarutse. Bazayahekenya ashirire mu nda. Bazayahekenya Imana ikuzamure. Bazayahekenya Imana isoza ibyo yavuze. Koma ngo umuntu mubwire ngo Uwiteka yagukoreye ibikomeye. Dawidi bamwohereza mu ishyamba. Ntibamubwira ngo ajye kwiga nk'abandi. Bamwohereza mu ishyamba ajya kuragira intama. Nigeze mvuga niba habaho ikintu kibaho kibi cyane akazi kabi, ni akazi ko kuba umushumba. Tureke no kuragira intama no kuba umuyobozi w'abantu, guhagarara imbere yabo uhekenya bari ubwiriza barimo bakanuye bahekenya amenyo. Waba wambaye ishati nziza ati ariya ni amaturo yacu sha. Dawidi cyo nkundira Yesu, akazi kabaho kabi ni akazi ko kuragira. Ntugira ibirori abandi babijyamo, wowe ntago ujya mu birori. Imvura iragwa bakugama, nta mushumba ujya kugama. Iwanyu haba iminsi mikuru, inka ntiziribure, ntago ziri bureke kwahuka. Abandi baba bari mu birori, ni iyi saa igeze iyo kujya gukama, ntago wareka kujyayo, ntibiyakunda. Kabiri, biragoye kubona umushumba yambaye neza, biragoye. Ariko icyo nkundira Imana ijya inyuranye ibihe. Reka soze mfatira uwo muntu ukuboko umubwire ngo Imana igiye kunyuranya ibihe. Wahanuriye uwo muntu ukamubwira ngo Imana igiye kunyuranya ibihe. Murebe mu maso umuhanurire, umubwire ngo Imana igiye kunyuranya ibihe. Ubwire ngo Imana inyuranyije ibihe. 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 Haba ibihe byo kuba mu ishyamba, hakaba n'ibihe byo kuba ibwami. Hari ibihe byo guhezwa mu birori, hakaba n'igihe cyo kwicara mu birori. Haleluya. Uwiteka ngo igitondo kimwe yibuka uyu mwana witwa Dawidi. Kwa Sawuli ibintu birivanga. Mureke mbabwire, niba Imana itaragutabara ntabwo ari uko yakwibagiwe, irimo irashaka inzira. Haleluya. Banza mutanyumvise, ntabwo Imana yakwibagiwe, irimo irashaka inzira. Bireka bibanza bibomborekane, bareke irabireka birabomborekana. Kwa Dawidi kwa Sawuli birivanga, ngo Sawuli afatwa n'abazimu, bamutera kinini biranga, bamukubita feneriga ntizamufata. Harya ibindi muvurisha mwabaganga nibi, bamuha paracetamol ntizamufata. Ibisazi biranga, bashyiraho amasengesho biranga, barambikaho Bibiliya. Hari igihe njya mbona turi gusengera abantu ukabona umuntu azanye Bibiliya, barambikaho Bibiliya biranga. Barazibwira ati vamo, zirababwira ati hoya ntaho njya. Kumbi
Imana irimo irashakisha inzira, haleluya, yo gukura Dawidi mu ishyamba. Wanyitabye ukavuga ngo amena. Irimo irashakisha inzira, Sawuli ibizimu bikamuniga, agasambagurika, amaguru akayazamura. Bwira uwo muntu ngo ibiri kuba ku bantu, Imana irimo irashaka inzira. Mubwira ngo ibiri kuba ku bantu, Imana irimo iragushakira inzira. Bareke wateye haleluya rata. Baravura bashyiramo ibipimo, bapima umuriro biranga. Baza kubaza ngo ninde, nibyagenda bite? Biragatsindwa kumva ko umwami yasaze. Ese niba mutumira mu nama ntaboneke bizagenda bite? Ese nihagira umuyobozi uza bizagenda bite? Baza kwicara, ijuru riranzura ricamo umuntu. Bwira umuntu ngo hari umuntu ijuru rigiye gucamo. We fasha guhanura, ubwira umuntu ngo hari umuntu ijuru rigiye gucamo. Agura ikamyo, ayiguha uyitware, ashinga uruganda uruyobore. Peraboboseka, haleluya. Hari umuntu ijuru rigiye gucamo, aba umuyoboro wawe. Bwira umuntu ngo Imana iguhuze n'umuntu. Ntago dukeneye abantu benshi, Imana iguhuze n'umuntu. Muhanurira umubwire ngo uyu muri uyu mwaka Imana iguhuze n'umuntu. Wanyumvisha ukanyitaba ukavuga ngo amena. Ubwire ngo Imana ishyireho umuyoboro w'umuntu umwe. Imana ishyireho umuyoboro w'umuntu umwe. Imana ishyireho umuyoboro. Muhanurira umubwire ngo akira umuyoboro. Haleluya. Pastor hanurira uwo mugore, umubwire ngo Imana ishyireho umuyoboro. Pastor Shimi hanurira uwo hepfo yawe, umubwire ngo Imana igushireho umuyoboro. Nawe ntago nabageraho mwese, ariko umwirire uwo muntu, umubwire ngo Imana ishireho umuyoboro. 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 Haleluya. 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 Haboneka umuntu Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Habaho umuntu umwe ngo arahagarara, ngo arababwira ngo ubwo ibintu byose byanze, nzi umuntu twahamagara. Hari umuririmbyi yaririmbye, ni Isake, yararirimbye aravuga ngo Dawidi yarumwa na mutunezeza Imana, yarasengaga imyuka mibi gahunga. Namenevo toshekide bando. Dawidi yarumwa na mutunezeza Imana, yarasengaga imyuka mibi gahunga. Mukinisha gusenga, ariko ni musenga. Bwira umuntu ngo senga, bizakurinda akurira abandi barira. None uyu munsi turimo turasenga, abantu bakatugira urw'amenyo, abantu bagiye kuzifuza gusenga bidakunda, ngibyo biraje. Ngo haboneka umuntu umwe, arababwira ngo hari umugabo. Baramuzana, aza atambaye inyenyeri ku bitugu, aza nta umuterera isari, aza nta escort afite, aza nta zina afite, ariko afite Imana. Haleluya. Aza adafite konte, ariko afite Imana. Aza atagenda na vewiti, ariko afite Imana. Aza atambaye kositimu, ariko afite Imana. We tera haleluya. Ngo yinjire Sawuli ziba ziramwesheje, ngo afata inanga. Fashe inanga yanjye ndirimbe,
nishimye ubwiza. Atangire gucuranga, dayimoni zirahebeba, dayimoni ziravuga, dayimoni ziritotomba, ziti muradushoboye, ziti muradutwitse, izo kwa se no kwa nyina, izo kwa nyirasenge, izo kwa nyirarume, zirahebeba, ziravuga ngo twayobye ntituzagaruka. Aho Sawuli azanzamukiye baramubwira ati dore nguyu, kumba Imana irimo irashaka inzira. Ongera umbwirire uwo muntu, ndashoje, umubwire ngo burya Imana imaze iminsi ishaka inzira. Nubona atabikubwiye umwihorere, bukaho yishyikira asimbuka uko areshya, mubwire ngo Imana imaze iminsi ishaka inzira. Imana imaze iminsi ishaka inzira yo kugira ngo ubane n'uwo muntu. Imana imaze iminsi ishaka inzira kugira ngo ukore ubukwe. Imana imaze iminsi ishaka inzira kugira ngo utabarwe. Imana imaze iminsi ishaka inzira nubwo wari umaze igihe mu bushomeri, ariko reka ngutangarize, Imana yari irimo ishaka inzira yo kuguha igishoro cyakire. Imana yari irimo ishaka inzira yo kukuzamura. Imana yari irimo ishaka inzira. Hallelujah. Hehe. Dawidi ntiyize ariko yarasenze. Bibiliya iravuga ngo Sawuli arakira, Imana yitegereze Dawidi ibona kwiriye ubwami. Bwira umuntu ngo Imana yakwitegereje ibona ukwiriye ibyiza. Uhanurira uwo muntu, iryo jambo ntago rigaruka, ryasohotse mu kanwa k'umuhanuzi tayari ubwo byarangiye. Mubwire ngo Imana yakwitegereje ibona 2024 ukwiriye ibyiza. Korari umurage wabera, Imana yabitegereje ibona uyu mwaka mukwiriye ibyiza. Hanurira uwo mugabo, hanurira uwo mugore, hanurira uwo muntu mwicaranye, ndaguhanurira wowe neza amatwi. Imana yakwitegereje ibona ukwiriye ibyiza, ibona ukwiriye ibyiza. Uyu mwaka ukwiriye ibyiza, uku kwezi ukwiriye ibyiza, iyi saha ukwiriye ibyiza, mu bandi bashumba mukwiriye ibyiza. Hanurira uwo mumama umubwira ngo ukwiriye ibyiza. Imana yabirebye, Imana yaturebye, Imana yabibonye, Imana yatwitegereje ibona dukwiriye ibyiza. Ubwire ngo ukwiriye ibyiza, ongera umubwira ngo ukwiriye ibyiza. Fasha guhanura, ubwire umuntu ngo Imana yabirebye ibona ukwiriye ibyiza, ibona ukwiriye ibyiza. Niyo mpamvu tubitakwishe, niyo mpamvu utapfuye, niyo mpamvu utaguye ahandi, niyo mpamvu ntacyo wabaye. Wateye haleluya. Yadukoreye ibikomeye. Ku gihe kimwe abo umwami bahamagaye bene se baraterana, bose barishongora. Ntabwo Imana yitaye ku bwishongozi bw'abantu n'ubwiyemezi bwabo. Hoya, Imana yakwitegereje, ndahanura, yabonye ukwiriye ibyiza byakire. Yabonye ukwiriye kuryama heza byakire. Yabonye ukwiriye kurara heza hakire. Yabonye ukwiriye kuba mu nzu nziza yakire. Yabonye ukwiriye gutera imbere byakire. Haleluya. Ngo Aminadabu na Bashama bose baraterana. Icyo nkundira Imana, izi byawe, izuko witwa, izaho uvuka, iz'amashuri yawe, iz'ubuzima ubayemo, izaho uryama, irahazi. Ngo baraterana, buri wese akaza na escort inyuma ye, bakaza bagatera amasari, ababana bakamubanira ngo yazamura amavuta yajya kumusukaho. Imana ikamubwira ngo bado, ntabwo ari uwo nguwo. Bwira uwo muntu ngo ibyawe biragutegereje, ntawe uzabitwara. Nubwo imivo yatemba, ntawe uzabijyana. Nubwo abarozi baroga, ntawe uzabihagarika.
muhanurira umubwira ngo umutima nukomere, rema umutima, ibyawe birahari. Mubwira ngo umutima wawe nureme, ibyawe birahari. Banyarwanda, umutima wanyu nureme, ibyacu birahari. Torera umurage wabera, umutima wanyu nureme, ibyacu birahari. Bashumba, umutima wacu nureme, ibyacu birahari. Ntawe uzabitwara, ntawe uzasenya urugo rwawe. Oya, tera haleluya. Icyakora bazagerageza ariko ntago bazabishobora, bataweza. Bwira umuntu ngo ntago bazabishobora. Watajaribu tu lakini hataweza, ntago bazabishobora. Bazagerageza, bohereze nyine utwo dutero shuma, bakuvuge, baguharabike, bakwita amazina, ariko ntabwo bazashobora kukurwanya. Wakongera ukabwira uwo muntu gato ko nshoje, ukamubwira ngo ntago bazagushobora. Nukugerageza, tumubwire ngo nukugerageza. Umubwire ngo nukugerageza ariko ntago bazagushobora. Ubwire ngo ryamusinzire, ntago bazagushobora. Bazavuga ariko ntago bazagushobora. Bazakurwanya ariko ntago bazagushobora. Yavuze ngo icyejo bundi abwira Kuru, abwira Yakobo, yaramubwiye ngo Yakobo we, nzakujya imbere ahataringaniye maringanize, inzugi z'imiringa nzazicamo kabiri. Uwiteka yadukoreye ibikomeye. Reka soze ngo igitondo kimwe babahungu bose baforoninga aho ngaho, bazana amavuta, yajya kuyamusukaho Imana ikamubwira ngo na bado. Hakaza hano, yajya kuyamusukaho Imana ikamubwira ngo na bado. Yajya kuyamusukaho Imana ikamubwira ngo na bado. Nyirabiyo ntabwo araza. Hari umuntu umwe cyangwa babiri banyumvise ngo batere haleluya rata? Umwe cyangwa babiri gusa. Umwe cyangwa babiri banyumvise, bumva igihe cyabo cyageze ngo bazamure ibiganza batere haleluya. Bibiri iravuga ngo Samweli arababaza ngo Yesaya, ndashaka kukubaza kandi umbwize ukuri, tabona ibyahantu bidasobanutse, nta wundi muntu umwe usigaye mu bahungu bawe bose naba? Bwira umuntu ngo niwe wari usigaye. Burya niwe wabujije abantu kurya. Hari abantu bakicaye bategereje akazi, kuko Imana yababwiye ko bazabona akazi, kandi niwe ugomba kukabaha. Imana rero ikinguye umuryango kugira ngo business yawe itangire, amasezerano y'abana asohore. Ntago banyumvise. Haleluya. Ugiye kuzamuka kugira ngo abantu bari inyuma hari murakoze. Aramubwira ngo hasigaye umwe, ariko mwitegereje ntago yaba umwami. Bantu munyumve, nukuri ndashoje. Hasigaye umwe, ariko mwitegereje uko areshya, uko avuga, uko agenda, intambuko ye, imyambarire ye, ntago akwiriye kuba umwami. Imana iramubwira ngo nuwo nibamuhamagare. Mu bantu nta cyubahiro baguha, ariko reka nguhanurire ko Imana iguhaye icyubahiro. Mu bantu nta gaciro baguha, reka nguhanurire ko Imana iguhaye agaciro. Mu bantu babona uruwa gupfa, reka nguhanurire ko Imana ivuze ngo baho. Mu bantu babona uruwa gusaba gusa, ariko Imana iravuze ngo ugiye guha abandi. Haleluya. Umwaka, amatariki y'ubushomeri ararangiye, amatariki yo gusabiriza ararangiye, amatariki yo gupfundikanya ararangiye, iminsi yo gutegera abantu amaboko irarangiye. Igihe cyabyo uyu munsi kirarangiye. Niba ubyakira ubyakira. Haleluya.
Bibiliya iravuga ngo baramubwira ngo nuwo muhamagare. Umva itegeko ryatambutse. Aramubwira ngo kandi nta muntu uri burye ataragera hano. Barizo muntu urabyumvise? Ibyo kurya mu bihagarike, ibyo kunywa mu bihagarike, paka uwo nguwo ageze hano. Ubwire ngo burya niwe wateje ambutiyaje mu muryango iwanyu, niwe wayihateje paka ageze hano. Dawidi ngo yinjire, bene se bamurebera ku rutugu. Ntago njya nterwa ubwoba n'abantu bavuga, n'abantu basakuza baba sinzi wavuze ngo ntawe ubuze inyombya kuyomba kereka ashaka kuba nkazo. Wacha watu waseme. Ni nani alisema hivyo? Ni Mr. Nice. Yaravuze ngo watasema, wacha watu waseme. Watasema mchana, usiku watalala. Watasema mchana, usiku watalala. Wacha watu waseme. Reka abantu bavuge. Kiro muntu ngo bihorere bavuge. Siku moja watakuona. Muswahili yaravuze ngo wenye kukuzalau watakusalimia na heshima. Abagusuzuguye bazagusuhuza n'icyubahiro. Bwira uwo muntu ngo ni wowe Imana ivuganye na. Nubona adahari umwihorere, umwimukira, mubwire ngo bazagusuhuza n'icyubahiro. Wenye kukuzalau watakusalimia na heshima. Siku moja wale wali kukuzalau watakusalimia na heshima, watapiga makote chini wakusalimie. Haleluya! Bazapfukama hasi bagusuhuze bavuge ngo burya uri umuntu w'Imana. Ngo aratambuka batabishaka, batabyemera, batabyumva. Ngo Samweli amubone, amusukaho ihembe ry'amavuta. Haleluya! Ibibazo biraba, igihe kiza kugera ngo yicara ku ntebe y'ubwami. Yateguye ibyo kurya n'ibyo kunywa, afata ijambo. Mfatira uwo muntu kuboko umuhagurutse, ndumvira ijambo rindimo, umumbwirire ngo Imana iguhaye ijambo imbere y'abagabo. Pesika muhanurire, umubwire ngo Imana iguhaye ijambo mu ruhame. Zamura ukuboko kumubwira ngo Imana iguhaye ijambo mu ruhame. Imana iduhaye ijambo mu ruhame. Imana iduhaye ijambo mu ruhame. Tera haleluya! Inakota ya banga ya sikuwa jeto beforegra. Imana iguhaye ijambo mu ruhame. Imana iguhaye ijambo mu ruhame. Ngo aricara agereka akaguru ko kandi nayikala wabereka nicare hano. Aricara azamura akaguru. Fundi iyi niyo nyicaro y'abasirimu. Afata ijambo arababwira, twarwanya hanaha, twakuyemo defense zinizi fasa hapa. Afata ijambo arababwira ngo nkurikije ibyo byose byabaye, si imbaraga zacu. Bwira umuntu ngo burya ntabwo ari imbaraga zawe. Oya, kubukiriho, kubukigenda, kubukirya na bene gahini bari inyuma hariya. Bwira umuntu ngo ntabwo ari imbaraga zawe. Kubukigenda bacisha buri munsi ntabwo ari imbaraga zawe. Aricara afata ijambo arababwira ngo nimureke mbabwire bakuru banjye, ndabizi ko mwandwanyije, ndabizi ko mwampemukiye, ariko narababariye. Ndabizi ko ibi n'ibi byabaye, ariko nimureke mbabwire, uyu muryango iyo ataza kuwiteka uba warazimye, ntabwo tuba tukiriho. Arababwira ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye. Haleluya! Arababwira ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye.
ariko se muri hano sawa reka mbwiriza abari online basi Uwiteka yadukoreye ibikomeye. Haleluya. Baraterekereye ntibyadufata, baraye bacuragura iwacu ntibyadufata. Mureke mbabwire, iwacu mu rugo iwacu haherutse kwihangisha umuntu akajya byuka nijoro abakaza kumena inkari mu rugo iwacu. Hanyuma uwabibonye ndababwirana aba ni abantu bari kwiga kuroga, nta murozi waza kuroga ngo narangiza bigenze gutya. Barahamena bakamena mu gikoni yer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 e bwira madamu nituza. Aba ni abari kwiga kuroga. Bazaze tubigisha uko baroga, bazaze tubabwira uko baroga. Ntago baramenya aho bacisha, bazaze tubereka aho bacisha. None se ngewe ndabahamagara bakavuga bari iwabo, nibereye hano nkabavugisha bari iwabo bati twacishije ibunaka, twatanze amafaranga ya naya, twabigenje gutya. Ngo urimo ubwo se urumva ngewe nkurusha kuroga rero? Bwira madamu ndamubwira ni mutuze, nkabyuka mu gitondo cyakora nkabanza nkanyura ngasenga nkitambukira. Uyu munsi nituriho umwaka niturangiye, ubanza bararekeye, niba bakinaza ubwo basigaye bazana ry'amakara bacanye, inkari ntago bakizizana. Narabyukaga nkanyura avuga nti mu izina rya Yesu nakandagiye amahwa, nakandagiye amacupa, nakandagiye ibyo kwantuze na nyirantuze yarabimpaye ntibyamfata, babishyize mu mazi ndabinywa sinapfa, ndakuvumye mu izina rya Yesu. Abandi bakaza kubyuka natambutse. Iyo batari Uwiteka wabanye natwe, ahacu haba haribagiranye. Banza uve ko kawunga yashize, banza uve ko nyirinzu yagusezereye, banza uve ko wa wundi yakubwiye bya bindi, banza uve ko baraye bagututse, banza uve ko waraye ushwanye n'umugabo, kuba ataraguteye inkota ngo akwice. Batarakwishe, kuba utarapfuye cyagiye. Uwiteka reka senge nabasuhuzaga. Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe tumefurahi. Hari umuntu unyumvise uvuge ngo amen? Bari bamaye kwakira abashyitsi, ntago ari njye wayoboye iteraniro. Mumfatire ukuboko umubwire ngo Uwiteka yagukoreye ibikomeye. Nabasuhuzaga nukuri abantu bo ku murage wa Bera TV, nabasuhuzaga. Ibihugu byose muri maho muri mwubahwe. Ejo bundi tugiye kujya duterana turebana ndabizi. Haleluya. Ayicaza umuryango, ugiye kwicaza umuryango, ugiye kwicaza abaturanyi. Iwawe hazaba anniversaire, hazaba ibirori bigiye kujya bisimburana, ibirori bigiye kujya bisimbura, anniversaire zigiye kujya zisimbura. Erega suko utayikunda, ahubwo nta bushobozi buhari. Iwawe hagiye kujya umva, iwawe imodoka zigiye kujya zisimburana, suko utayikunda, ahubwo nta bushobozi ufite. Rero bigiye gusimbura umuntu ngo bigiye gusimburana. Uretse kumbwira ko nta mashuri, nta mwene wanyu, Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Reka dukomere Yesu amashyi. Imana ibahe umugisha.